abanyarwanda bamaze gutera intambwe ishimishije gukoresha ikoranabuhanga aho abaturage biteza imbere binyuze mu ikoranabuhanga nkuko byari bimenyerewe hambere ubukungu bw'u Rwanda bwari bushingiye ku buhinzi n'ubworozi ariko ubu bushingiye ku bumenyi aho abanyarwanda bakoresha neza ikoranabuhanga mu byo bakora byose bityo bakiteza imbere kugira ngo ibyo byose bigerweho ni imbaraga Minisiteri y'urubyiruko n'ikoranabuhanga ishyiramo kwigisha ndetse no gukangurira abanyarwanda gukoresha ikoranabuhanga binyuze mu bukangurambaga iri gukora mu turere dutandukanye tw'igihugu ubukangurambaga bukaba bwarakomereje mu karere ka Rubavu mu murenge wa Nyundo aho ibigo bya leta bitandukanye ibigo byigenga bifite aho bihurira n'ikoranabuhanga ibigo by'itumanaho abacuruzi bacuruza ibikoresho by'ikoranabuhanga bari bitabiriye ubwo bukangurambaga Imbaga nyamwinshi y'abaturage batuye mu mirenge itandukanye igize akarere ka Rubavu nayo yari yitabiriye ubukangurambaga aho abaturage bari baje kwihahira ubumenyi ku ikoranabuhanga. Abo baturage bahawe umwanya wo gukoresha mudasobwa ndetse banasobanurirwa by'umwihariko akamaro ko kumenya gukoresha ikoranabuhanga mu buzima bwabo bwa buri munsi. Atanga ikaze ku bashyitsi bari bitabiriye ubukangurambaga, umuyobozi w'akarere ka Rubavu yavuze ko abanyarubavu banejejwe n'ubwo bukangurambaga cyane ko bamwe muri bo ari ubwa mbere bari bakoze kuri mudasobwa. Iki gikorwa rero twe n'abaturage b'aka karere twakishimiye cyane. Twakishimiye kubera ko nk'uko mwabibonye hari bamwe ni bo ubwa mbere bari bakoze kuri kompyuta. Ariko uburyo twabumvaga hafi ya bose biyemeje guhaguruka nk'umugabo umwe batangire bayikoresha. Icyo tubizeza ni uko natwe tuzakomeza kubahora iruhande kubahora hafi kugira ngo iki gikorwa cyiza mwazanye mu karere ka Rubavu kitazapfa ubusa dore ko ari igikorwa cyatumye kampani nyinshi zikora muri iki gihugu cyacu hafi ya zose zasesekaye muri aka karere kacu akarere ka Rubavu. Abo baturage kandi babonye umwanya wo gusura amasitandi atandukanye agaragaza ibikorwa by'ikoranabuhanga ndetse bahabwa n'umwanya wo kubaza ibibazo bari bafite mu rwego rwo gusobanurirwa akamaro ibyo bikorwa bibafitiye. Dufite ibicuruzwa bitandukanye harimo za programu zijya muri mudasobwa zishobora gufasha umuturage ibintu bitandukanye urugero gucunga umutungo we niba uri koperative ukakenera gucunga neza umutungo wawe biriya babasaba muri za sako bakakubwira ngo twereke ishusho y'umutungo biriya babasaba bakabwira twereke ishusho y'umutungo iyo ufite programu ya Medimasoft mu munota umwe ushobora kurangije gukora ishusho y'umutungo w'ubucuruzi bwawe. Rwanda wese umushushe imyaka 16 kuzamura tukaba dukora na permis ari rwo rusha rwo gutwara ibinyabiziga dukora n'ikarita y'impunzi n'iy'abanyamahanga uwaba ufite ikibazo wese rero yaza niyo twaba twayiguhaye ukayita nabwo turagufasha ukabona indi rubavu mbese muri kana hano ho turi gutya twewe iwacu dufite amaranga mundu nyine ino ameze gutya ariko twe nitwemera kujya muri Kongo none twewe tuzaturagenda gutegurya gushaka imari burangiye na mvitiranga mundu ariko ndanemereho kwambuka none bizagenda gute kuri twewe. Kangurire cyane ababyeyi batagize amahirwe kuba bari mu ishuri mu gihe twatangiye kuzitanga ndongo batagize amahirwe yo kugira access kuri ibi bikoresho twakireye club bitwita All PC Club kuri buri kigo duhaye mudasobwa kugira ngo nibura ku wa gatandatu cyangwa ku cyumweru abarimu bahuguwe kwigishiriza imashini babashe no kuzigisha community yindi
idafite access ku ishuri. Bije kuboneka ikibazo gikomeye cyane cy'ingutu. Biragaragara yuko abanyarwanda bamaze gusobanukirwa n'ikoranabuhanga ndetse n'ibikoresho by'ikoranabuhanga babikeneye cyane, ariko haboneka ikibazo cy'uko abantu batabifite ubushobozi bwo kubigura cyangwa se bwo kubibona mu buryo buboroheye, ndetse n'abashoboye kuyibona bagasigarana ibibazo byo mu rugo bakabigura, bagasigara ibibazo by'iki by'imibereho yo mu rugo muri rusange. Akaba ari nayo mpamvu rero gira ICT Rwanda yaje kugira ngo icyo kibazo gikemure. Akaba ariho muri gira ICT dufasha buri munyarwanda wese mu bushobozi bwe kuba yabona igikoresho cy'ikoranabuhanga, ndetse tukanamufasha no kubona igikoresho cy'ikoranabuhanga cyamufasha mu kazi ke ka buri munsi. Ibijyanye n'ikoranabuhanga nko kubikuza ntabwo mukeneye kuba kuri branch. Kera umuntu yagomba kuba ari kuri banki kugira ngo ashobore kubona amafaranga ye, ariko ubu ngubu dufite, nibyo nababwira, dufite aba agents ahantu hose ku buryo ukeneye amafaranga yawe uragenda ku muturage aho ngaho, abafite access afite kugera kuri konti yawe ku buryo ashobora kuguha amafaranga, kandi byose biba biri secure. Ibindi ushobora ukeneye kumenya niba hari amafaranga ufite kuri konti, ukoresha telefoni yawe, ufite MTN, ufite Tigo, ushobora gukoresha kuri telefoni yawe ukareba amafaranga ufite kuri konti yawe ukayohereza, ese ushaka kwishyura umuriro, ibintu byose ukabikorera kuri telefoni utarinze kujya kuri banki. Gusa aho iri dekoderi ifite amashanyarazi nayo igura ibihumbi 39. Iyo bagukupiye abonoma, kuko urabona ni sosiyete icuruza amashusho, ibyo ducuruza ni amashusho. Icyo gihe abonoma irangiye nta kindi gisigara, hasigara amashanyarazi. Hari amashanyarazi ariwo ubw'inyungu z'igihugu, ni amashanyarazi aturuka ku munara wa RPA. Noneho hari n'amashanyarazi aturuka ku munara wacu. Kugeza ubu ndagira ngo nizeze abanyarwanda rwose ko ikibazo cya Jebito ntibashobora guhura nacyo, kuko ari sosiyete ebyiri ziri kubaha amashusho, ibisigaye ni bo bonyine kugira ngo batugane kandi tuborohere kuri serivisi yacu. Ubu twabazaniye telefone za make. Izi ni telefone MTN Shine ijyamo interinete, irimo memory card kandi ifite na radio. Ni ukuvuga ngo tuyigurisha 6,800 tukaguha na sim card. Noneho dufite n'izindi nanone zigura 9,500 ya Samsung, n'izindi Nokia zigura 11,000 tukagira na smart card Galaxy igura 65, ifite option nyinshi, ikorerwamo ibintu byinshi. Ukabitsa, ukabikuza, sheke yawe. Ikindi cy'agatangaza ni uko tugira konti z'abantu batishoboye, tukagira konti z'abanyeshuri, tukagira na konti zisanzwe wakwakira ari inguzanyo, na konti z'amazu ya IP, aho ushobora gushaka ibintu kugura ibintu mu mahanga, twebwe tukamekinga shopu, wabonye amadevizi yo mu gihugu wagiye kurangurira. Wasa iri gukora uburyo bwose bushoboka kugira ngo abantu bataragezweho amashanyarazi mu gihe cya vuba. Ubu na executive arabizi, umva ari hano. Vuba hangaha bitarenze umwaka wa 2017, ubwo dutangiriye kuri uyu, ni kuri gahunda nyine, dutangiriye kuri uyu mwaka tugezemo. Kugeza 2017, akarere ka Rubavu kazaba gafite amashanyarazi 100%. Muri ubwo bukangurambaga kandi, urubyiruko rwahawe amahugurwa ku bijyanye no kwizigama, ndetse n'uko rwakwihangira imirimo ruhereye kuri duke rufite, bityo rukiteza imbere. Mu kiganiro n'abanyamakuru bari bitabiriye ubwo bukangurambaga, Minisitiri w'Urubyiruko n'Ikoranabuhanga Jean Philbert Nsengimana yabasobanuriye impamvu Abanyarwanda bagomba kumenya ndetse no gukangurirwa gukoresha ikoranabuhanga mu buzima bwabo bwa buri munsi. Igikenewe muri iyi gahunda y'igihugu cyacu y'iterambere ni ukugira ngo abaturage bumve yuko ubukungu bw'igihugu cyacu butazakomeza gushingira gusa ku byo basanzwe bazi by'ubuhinzi, ubworozi cyangwa se ku mikorere ya kera, ahubwo bugiye kuba bushingiye ku bumenyi,
ugiye kuba bushingiye ku ikoranabuhanga kugira ngo rero icyo kintu umuturage azashobore kucyumva bisaba ubukangurambaga nk'ubu ngubu bukomeye ufite ingufu ntibikorwe gusa na leta ahubwo ugasanga nabikora ku giti cyabo babijemo cyane cyane ko kubikora ku giti cyabo icyo biba bivuze uko dukora ubukangurambaga uko abantu bahindura imyumvire niko isoko ryabo rigenda ryaguka angara niyo mpamvu tuhuza imbaraga kugira ngo abaturage bitabire gukoresha ikoranabuhanga uyu munsi twavuze amagambo atatu y'ingenzi twagira ngo abaturage batahane irya mbere no kuvuga ngo ikoranabuhanga ni urufunguzo rw'iterambere mu buzima busanzwe mu buhinzi no mu yindi mirimo ikorwa twabisobanuye cya kabiri tuvuga ko ari ibanga ry'ejo hazaza ko kugira ngo umenye ejo hawe hazaza atari ngombwa kujya kuraguza ahubwo ukiza nuko uhagena warangiza ugashaka uburyo uzahagera kandi ubwo buryo ni ikoranabuhanga cya gatatu twavuze ko ikoranabuhanga cyangwa se ubuhanga ubwabwo n'ubumenyi nibwo bukungu nibwo bukire nizo mbaraga uyu munsi n'ejo hazaza nyuma y'igihe kinini bigaragara ko abakobwa bakora ibijyanye n'ikoranabuhanga ari bake Minisiteri y'Urubyiruko n'Ikoranabuhanga yashyizeho gahunda y'abakobwa bafasha abandi bakobwa mu kugira ubumenyingiro ku ikoranabuhanga izwi ku izina rya Girls in ICT ikaba yarafashije abakobwa baturutse mu mashuri atandukanye kugira ubumenyingiro ku ikoranabuhanga muri ubu bukangurambaga ubwo yasuraga abakobwa aho barimo bahugurwa Minisiteri y'Urubyiruko n'Ikoranabuhanga yababwiye ko kudacika intege ari ikintu gikomeye cyane dore ko ibice abantu intege mu buzima ari byinshi kudacika intege ni ikintu gikomeye cyane kuko ibiduce intege ntabwo bizahora kuri gisa hari byinshi bica abantu bishya ariko iyo uzi icyo wiyemeje ukagikurikirana ntuceke intege wagenda ukagerera ukagwa ukabyuka ukongera ugakomeza rwa rugendo bigira aho bikoroha hari aho uzagenda ukumva urimo guterera hari aho uzagenda ukumva nta kibazo harareshya hari n'aho uzagera rwose ukagira ngo noneho nyagasare wa mugani muri kumwe ngo niwo gutebuye ukumva uri gutsuka ugana kuri ya objective yawe but it requires a lot of perseverance abana b'abakobwa in particular hari ibintu byinshi bibarangaza abahanzi batandukanye nabo bari bitabiriye ubukangurambaga basusurukije imbaga nyamwinshi yari yitabiriye iyo gahunda ubukangurambaga ku ikoranabuhanga burangiriye Rubavu gusa ahubwo burakomeje no mu tundi turere tw'igihugu cyane ku ikoranabuhanga rifatwa nk'umusingi ukomeye mu iterambere ry'abanyarwanda